Yes, ashimwe bene data toro y'Imana turabashuhuje abari abadukurikira kuri Channel Hope in Jesus Ministry. Turishimye cyane ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 10. Tunezera umwami wacu ari ku ngoma. Abadukurikira ku migabane itandukanye tongiye kubasuhuza ikaze kuri icano bene datoro bazana ijambo itariki ya 11 z'ukwezi kwa 10. Ijambo rivuga ngo Yesu niwe rufatiro ruzima rw'abizera. Yesu niwe rufatiro ruzima rw'abizera. Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusengere iri jambo. Mana turagushimiye, tugushimiye kuri Imana ikomeye, Imana y'icyubahiro, Imana y'amahoro, Imana data, umwami mwiza ukiranuka. Dusengere ijambo duhaye kugira ngo abayumva bose ribubake, ugira aho bakura ndetse ugira naho bashyira. Mu izina rya Yesu umwami ukomeye, mu izina rya Yesu umucunguzi wacu, amen. Iri jambo duhawe ravuga ngo Yesu niwe rufatiro ruzima rw'abizera. Mu yandi magambo, nyuma y'uru rufatiro rwa Kristo, izindi mfatiro zose birumvikana ko hari imfatiro abantu babubatseho, ariko Yesu niwe rufatiro ruzima rw'abizera. Abizera Kristo, kuko nanone dufite kwizera gutandukanye. Hari abizera ibindi, izo nazo ni izindi mfatiro bizereraho, bakizera izindi mana, bakizerera mu bantu, bakizerera mu bintu. Izo ni imfatiro zindi, nabyo nabo bafite ukundi babizeye. Ariko ndimo ndabwira umuntu wese unkurikira muri aka kanya, Yesu niwe rufatiro ruzima rw'abamwizeye. Imana ihabwe icyubahiro, haleluya. Iyo dusomye mu gitabo cya Timoteyo kabiri murongo wa 19 haravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditseho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye Imana ishimwe cyane. Haleluya. Iri jambo riratubwiye muri Timoteyo ibice bibiri umurongo wa 19. Timoteyo wa kabiri ibice bibiri umurongo wa 19. Kanongere nsubiremo. Haravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe. Haleluya. Kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Imana ishimwe. Aya ni amagambo ngira ngo tuganire. Turimo turavuga hejuru y'urufatiro ruzima rw'abizeye, nta handi ni Kristo. Iyi ni impamvu ya mbere ituma tumwizera. Haleluya. Nuko atuzi. Yesu aratuzi. Haleluya. Yesu aratuzi. Yesu azabe. Ngo kuko ngo banditsweho ikimenyetso mu ruhanga. Haleluya. Haleluya. Aratuzi, arakuzi, nanjye aranzi. Abamwizeye, abamuhamye. Bivuga ngo rero nyuma y'urufatiro ruzima rw'abizeye ariwe Kristo twizeye, birumvikana ko hari izindi mfatiro zindi abandi bizereramo, bafite ibindi bizera. Ariko nagira ngo mbwire abantu barimo badukurikira muri aka kanya, ibiri inyuma ya Kristo, haleluya, ibiri inyuma ya Kristo Yesu byubatse ku musenyi. Byubatse ku musenyi. Haleluya. Bivuga ngo tugomba kwizera Kristo. Hari impamvu nyinshi tugomba kumwizera. Nuko hari izindi mfatiro zose zizarangira, kandi
zindi fatiro zose ziyazinyeganyizwa zikavaho zikaranduka ariko urufatiro rwo uyu mugabo abantu bamwizeye abantu bamuhanze amaso abantu bamukurikiye ntago bazakwirwa n'isoni soko ibanyeganyiza bidahari soko badaca mu bikomeye soko tudaca mu bigoye soko tudaca mu ntambara ariko twizeye urufatiro ruzima impamvu iyo somye mu gitabo cy'Abaheburayo 12 murongo wa kabiri iyo jambo irankomeza cyane riravuga ngo dutumbire Yesu wenyine ngo kuko ariwe banze ryo kwizera ngo yihanganiye umusaraba haleluya ngo kubw'ibyishimo byamushyizwe imbere ngo arangize ngo areba hakurya y'umusaraba ngabona hazaba nyuma yo kubabazwa nyuma y'ibyo azacamo nyuma y'ibyo azahura nabyo abona anesha Imana ishimwe uyu mugabo tugomba kumwizera iyo ni impamvu ya mbere nuko yanesheje ibyagombaga kumusubiza inyuma kugira ngo ntaducungure Yesu yarabinesheje haleluya niyo mpamvu ari we rufatiro ruzima afite ibyo yakoze bikomeye byananiye abandi yaraducunguye iyo somye muri Yohana 3:16 ni ijambo nkunda nuko yabanje kugukunda utamuzi iyo jambo rivuga ngo ngicyatumye urukundo Imana rukomeye yadukore ngo yatanze umwana we w'ikine gikunda ngo kugira ngo aza gucungura nange aza ncungure utuye umuntu agupfira atari so atari nyoko kandi mpamye yuko naho yaba ari nyoko atagupfira ariko Yesu yaragupfiriye aragupfira agupfira udakwiriye agupfirira umunyabyaha agupfirira umunyantege nke agupfirira umunyamagambo agupfira ukora ibyangwa n'Uwiteka Imana ihabwa icyubahiro agupfira uri hahandi habuze ariko aravuga ngo uriya nawe ngo birakwiye ko namupfira nkamuha urukundo nkamuha umunezero nkamuha ibyishimo nkamwomora nkamukura muri buriya buzima nkamukura muri biriya bintu bidatunganye Imana ihabwa icyubahiro icyo ni ikintu gikomeye tugomba kumwizera nuko yamfiriye iri jambo twasomye yanyubatse cyane bana sifu iri jambo twasomye yanyubatse reka turisome nanone turisome turacyahari kiravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze Imana ishimwe nyamara ibi byose turimo ducamo ibi byose turimo duhura nabyo urufatiro rw'Imana ruracyahagaze ruracyariho ntabwo rwasenyutse ntabwo rwarimbutse ruracyahari ruracyahagaze rwanditswe iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe biva ngo rero ibyo turimo ducamo byose nuko Uwiteka tuzi Uwiteka azabe Uwiteka aranze Uwiteka arakuzi haleluya kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye mu yandi magambo niba yaragukuye muri bwa buzima bw'ine nimo mbabwira uyu munsi ukaba waramenye ko ari urufatiro ruzima rwawe waramenye ko ari byose kuri wowe waramenye ko ari inshuti yawe hari ibyo ugomba kuvamo ugomba kuva mu bidatunganye kuko icyo nkundira Kristo ntajya urufatiro umunyabinyoma ntabwo ajya ruhagararaho umusambanyi ntabwo ajya ruhagararaho ukora ibibi ntahagarara kuri uru rufatiro aba ari ku rufatiro rwitwa umusenyi
abari kuzindi mfatiro za zindi zindi turimo tuvuga ariko urufatiro ngo uwiteka zabi bivuga ngo rero ntacyo namubeshya kuko impamvu ntacyo namubeshya data aranzi na haleluya aratuzi inzira muvuga butumwa twigisha yatuvuga ngo inzira ni Yesu avuze ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo inzira tunya ducamo zose arazizi inzira ducamo abantu batureba arazizi inzira ducamo abantu batatureba arazizi niyo mpamvu tuba tugomba kuva mu bidatunganye niko ijambo ry'Imana ritubwira niba tuvugira izina twamenye tuvugira izina ryaducunguye tuvugira izina rikomeye hari tugomba kuvamo tukizera Bibiliya itubwira uyu mugabo nanjye ndamukunda umugabo bita Yobu Aleluya Yobu yahuye n'ikibazo infatiro abantu tujya duhagararaho zarasenyutse niyo mpamvu iyo ugiye gusoma mu gitabo cya Zaburi 11:3 avuga ngo niba imfatiro zisenywe umukiranutsi yakora iki biva ngo hari ubwo imfatiro zisenywa imfatiro twabonye ni iki za mfatiro abantu bajya bareba imodoka igashya inzu yawe wari warubatse igashya inshuti zikakuvaho abana bakakuvaho bagapfa ibintu mbe bikava za mfatiro abantu babonesha amaso bya bindi abantu tubonesha amaso bikarangira aho niho bavuga ngo umukiranutsi imfatiro zisenywe yakora iki byabaye ku mugaragu w'Imana yitwa Yobu Yobu ni icyitegererezo cy'abizera yahuye n'ikibazo ngiye kubabwira gikomeye za mfatiro turimo tuvuga abantu tujya tureba ngo umuntu arakomeye afite umuryango abura abana 10 icyarimwe abahungu 7 n'abakobwa 3 Imana ishimwe ariko kuko yari yubatse ku rufatiro ruzima rw'abizera ariwe Kristo ntabwo yigeze acogora nta nubwo yatutse Imana yahagaze muri wa murongo aravuga ngo ni nubwo abana bagiye ariko hari urufatiro ruzima hari urufatiro ruzima hari Imana Imana yacyahari Imana yakitwa Imana yakitwa umwami w'abami ahagara kuri rufatiro ruzima bene data niba uzigufusha abana b'abahungu barindwi bapfusha n'abakobwa bashiki babo ibyo biba birarangiye apfusha amatungo arashira haleluya inshuti za mfatiro tutya tuvuga za zindi iyo abantu babonye ibintu byarangiye abantu bajya bagenda buri abantu tubamenyera igihe turi muri tudafiti turi mu bibazo niho tubona inshuti nyanshuti abantu baragenda ahubwo zitangira kumuvuga zivuga ko mbega yakoze ibyaha abo ni abantu vangabo ni abantu bubatse ku rufatiro imfatiro zijya zisemwa ariko Yobu ntiyava ku Mana ye ariko Yobu ntiyacogora ariko Yobu ngo nta n'iki mutima ngo wigeze ugira yiganyira avuga ngo atuka Imana ye bigeze aho n'umugore we bibaniye babyaranye avuga ngo wakwihakanye iyo Mana yawe ukipfira ariko avuga ijambo nakunze cyane aravuga ngo nawe ubaye mu bagore bamwe babapfapfa ese mu kanwa k'Uwiteka hazi ibyiza ibibi byaza tugatuka Imana yacu hari abantu bameze nk'umugore wa Yobu bashimira Imana ruko babonye ariko bahura n'ibintu bagatuka Imana bakavuga ngo n'Imana ntibaho nshuti yanjye uramenye ndaguhugura ndakuburira ntabwo tuzashima Imana kuko twabonye nta nubwo tuzizera Imana kuko Imana icyo yadukoreye ahubwo tugomba kwizera kuko Imana kuko ari umwami wacu icyo yakoze igorogota kubera gukunza akagucungura akagukura hariya kiruta ibindi byose asubiza umugore amubwira ijambo yo gukiranuka aramubwira ngo se ngo mu kanwa k'Uwiteka hazi ibyiza ibibi byaza tugatuka Imana
Imana ihabwe icyubahiro. Uyu mugabo yari yubatse ku rufatiro ruzima. Suko tutanyeganyizwa, suko abakiranutsi batanyeganyizwa, suko abizera batanyeganyizwa. Ariko tuba twubatse ku rufatiro ruzima. Umva ikintu cya mbere kidukomeza. Dukomezwa n'ikintu cya mbere. Dukomezwa n'ijambo Imana yavuganye natwe. Haleluya. Iryo jambo ryari dukomeza abantu batuvuyeho ibintu tutabibona. Ibintu byanzubona nta nzira. Tugasigara duhagaze ku ijambo twavuganye n'Imana. Tuvuga ngo nubwo bimeze ku nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima. Kubera Kristo niwe rufatira ruzima rw'abizera. Twasomye mu Baheburayo 12 umurongo wa kabiri. Ngari ku musaraba ngo yarebaga hakurya y'umusaraba ngo akabona icyubahiro, akabona umunezero, akabona icyazaba. Natwe iyo turi mu ntambara cyangwa turi mu bibazo bitandukanye, tujya tureba ibyo abandi batareba, tukumva ibyo abandi batumva, tukumva ijwi ritubwira ngo nzakugirira neza, tukumva ijwi riduhumuriza ngo humura, tukumva ijwi ritubwira ngo nzagukiza, tukumva ijwi rikubwira ngo nzaguhaza, tukumva ijwi rikubwira ngo nzagukomeza, tukumva ijwi rikubwira ngo nzagucisha mu mazi ntabwo uzatembanywa, tukumva ijwi rikubwira ngo nzagucisha mu rwo ntabwo uzashya. Si uko tutabicamo, ariko twumva ijwi kubera twizeye Kristo, twizeye umwami urufatiro ruzima rw'abizera. Imana ihabwe icyubahiro. Uyu mugabo yakomeje kwizera Imana ye ntabwo yivuyeho. Abo ni abantu tuba tugomba kureberaho bizeye. Si uko abakiranutsi badaca mu bikomeye, si uko badaca mu ntambara zikomeye, ahubwo bizeye urufatiro ruzima. Kandi urwo rufatiro ijambo ryatubwiye mu haleluya muri Timoteyo wa kabiri 19 ica 2 murongo wa 19 ngo Uwiteka azabe. Abatuzi nubwo duca muri ibyo aratuzi, humura. Ese muri muraca mu bintu bikomeye, Yesu arakuzi, Yesu aragukunda, Yesu afiteho umugambi. Igihe kigeze umugabo bita Yobu. Haleluya. Kubera yamunambyeho, kubera yubatse ku rufatiro ruzima. Haleluya. Kubera yahagaze yashinze ibirindiro ahantu hazima, yaje kubona Imana. Ijambo ngo Uwiteka aramwibuka. Nshuti yanjye, Imana ikwibuke. Niba ufite ibintu byakunyeganyezaga, niba ufite ibintu byinshi wari uciyemo, ukaba warizeye urwo rufatiro ruzima ari rwo Kristo, Imana igira ibintu zura, Imana igira ibintu irema, Imana igira ibintu isohoza, Imana igira ibintu ihindura mu buzima bwawe. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Si uko umuntu atanyeganyizwa. Bibiliya itubwira abandi basore batatu, kubera bari bizeye urufatiro ruzima, bari barabonye Imana, bari barumvise imirimo y'Imana. Abasore batatu witwa Saduraka na Meshaki na Bedenego bari Babuloni, biguriza itegeko ry'umwami, baravuga ngo nta mpamvu n'imwe twaramye ibishushanyo. Abantu benshi bafite n'ibirahozemva ngo hari abandi bafite ibindi bizera, bafite ibindi bashyize imbere, bafite ibindi bahagaritse imbere yabo, bizera nk'Imana, bizera nk'ubutabazi. Ariko Saduraka na Meshaki na Bedenego, kubera bari barizeye Imana ikomeye, bari ku rufatiro ruzima rw'umwami, bari bizeye intare y'umuryango wa Yuda, baravuga babwira umwami Nebukadinezari n'ikintu gikomeye, ngo mwami nyagasani, ngo nta mpamvu n'imwe yatuma turamya ibishushanyo byawe. Imana yacu ibasha kudukiza, kandi naho itadukiza nta mpamvu n'imwe. Abo ni abahungu bari bafite kwizera gukomeye, bari barizeye Kristo nk'urufatiro ruzima ubuzima bwawe. Arangije uwo mugabo kubera imbaraga n'ubushobozi yari afite, ahaguruka n'iterabwoba, arabwira ngo niki kiri wakize uriya muriro, arabwira ngo banyigize karindwi, ababwira ibintu byo gukora bitandukanye, aravuga ngo nyagasani nibasha kudukiza amaboko yawe, nari nuriya ngo kandi ngo nahita adukiza ngo nta mpamvu n'imwe yatuma turamya igishushanyo cyawe. Uwo mwami yaje kubigerageza, arabafata abacumya mu itanura ry'umuriro waka ugurumana karindwi. Ariko nshuti y'umusaraba, nababwiye ngo muriro tuwucamo ariko ntabwo dushya. Binjiye muri uwo muriro, bawinjiramo,
arakijambo irambwira ngo hamaze umwanya umwami Nebukadinezari ngo yigira hafi itanura aravuga ngo ko twashyize amagobo atatu nkaba mbonamo wa kane kandi wa kane ameze afite isa n'umwana w'Imana. Iyo twizeye Yesu by'ukuri, iyo twamugumyeho neza, abantu benshi bagiye batugarukira, abantu benshi bagiye bahinduka. Kibazo uyu munsi wa none twizere Yesu, dufite n'ibindi twizera, dufite ibindi dutanduka, ibindi twananiye kureka. Ariko nagira mbabwira ijambo ryatubwiye ngo wizere izina wese ave mu bidatunganye abivemo. Nta muntu ukeza abami babiri, umwe aba mubeshya. Tugomba gukeza umwami umwe. Nubukeza Satani ukamukeza, kumenya ko ari Satani ukorera. Nubukeza Yesu, kumenya ko ari Yesu ukorera. Uyu munsi abantu baratambikiza kuguru kumwe kukajya mu by'Imana, ukundi kukajya mu bindi. Ariko igihe kirageze kandi kirasohoye. Abasenga iri zina, abasenga Data mu kwino mu mwuka, kugira ngo musenge mu kuri. Niyo mpamvu n'uburogoroge n'uburi umujura w'umujura n'uburi umwicanyi w'umwicanyi w'umusambanyi ukora ibyo ngibyo, ariko nyuma y'ibyo hari urubanza, kandi urwo rubanza rurahari. Ye uwakurikiye umukurikire, kuko Imana Imana irakomeye, Imana irahambaye, Imana irakiranuka. Abantu benshi barahemuka. Ariko njye mvuga ngo ibi na kera byabayeho, guca mu bikomeye si ikibazo, ahubwo ikibazo ni uko utabicamo waramenye Yesu. Imana ihabwe icyubahiro. Ikigaragaza ubuhamya, ikigaragaza umusirikare kugira ngo ahabwe ipete aca mu ntambara zikomeye yazivuyemo, aba yanesheje. Niko ijambo ritubwira mu byashuye gatatu ngunesha nzamugira nzamugira kuba inkingi yo mu rusengero rw'Imana. Unesha, tugomba kunesha, hanesha uwarwanye. Ntabwo umuntu anesha atarwanye. Turwana n'iki? Turwana n'umubiri, turwana n'isi, turwana n'imibereho, turwana no gukiranuka, kuko gukiranuka narwo ni urugamba. Kugira ngo uvuge iri zina, hari ibindi biri hafi bikubwira ngo nukora uku nguku nanjye ndakora uku. Bisaba kuba waramize Yesu. Haleluya. Bisaba kuba waramize Yesu atuye muri wowe. Bisaba kuba utamushidikanya. Bisaba kuba umukunda by'ukuri. Bisaba kuba umuvuga, kuko hari ibigukurikira, hari ibigukurura, bikaba ngo nukora uku nanjye ndakora uku. Kandi kugira ngo ubeho, warebesha amaso mu rukabona koko mu by'ukuri hari ibyakoreshaho muri ako kanya. Ariko nagira umbwira abantu banyumva, iyo ni inzira y'igihogere, ariko inzira ya Yesu niyo mwene Data yavuze ni inzira ifunganye, kandi iyo nzira ifunganye icamo abamwize abizeye iyo zina, gira ngo na wa muriro nahoze mbabwira ngo tuzaca umuriro, ariko ntabwo tuzashya, tuzaca amazi ntabwo azadutembana, kubera Yesu niwe rufatira ubuzima rw'abizeye. Imana ihabwe icyubahiro, nshuti z'umusara munyumva. Ese urimo uraca mu ntambara zikomeye, izere Yesu. Ese urimo uraca mu bintu bigoye, izere Yesu, kuko niwe rufatira uruzima. Imana ihabwe icyubahiro. Tugiye gusoma muri Matayo 16:13. Tugeze 19 twumva ayo magambo y'Imana. Oh haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Abaza abigishwa be ati, abantu bagira ngo umwana w'umuntu ninde? Umwana w'umuntu ninde? Baramusubiza bati, bamwe bagira ngo Yohana umubatiza, abandi ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa uri umwe mu bahanuzi. Arababaza ati, ariko mwebwe ubwanyu mugira ngo ndinde?
Simoni Petero aramusubiza ati uri Kristo umwana w'Imana ihoraho Domini Glori. Yesu aramusubiza ati urahirwa Simoni wa Yona, kuko umubiri n'amaraso atari byo byakumpishuriye ahubwo ni Data wo mu ijuru. Nanjye uyu munsi ndakubwira nti uri Petero, kandi nzubaka itoro ryanjye kuri urwo rutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntabwo azarushobora. Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru. Haleluya! Kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru. Nicyo uzahambura mu isi kizaba gihambuye mu ijuru. Amen. Bene Data, nanyo tuganire kuri iri jambo ndimo nsoza. Yesu yagiranye ikiganiro n'abigishwa be ari Kaisariya ya Filipo, arababaza ati hanze banyita nde? Imana ihabwe icyubahiro. Impamvu yababaje iryo jambo hari ubwo yababaje ijambo ku bintu bibiri. Icya mbere yagira ngo amenye ko bamuzi nabwo. Icya kabiri kugira ngo yumve ko no hanze bazi uwo muntu uri mukora ibitangaza, kuko yakoraga imirimo n'ibitangaza, aca ahantu indwara zikira, impumyi zireba, ibipfamatwi byumva, ibiragi bivuga, ubu abafite ubumuga butandukanye bose bakira. Yesu agirana ikiganiro n'abigishwa be arabaza ngo hanze banyita nde? Hanze banyita nde? Abigishwa baratangira bavuga ngo hanze bakwita Yohana. Impamvu bamwitaga Yohana ni umugabo yaje akora imirimo. Haleluya! Akora imirimo n'ibitangaza, bamwemera, bamuzi ko ari umuhanuzi uvuga bikaba. Abandi baravuga ngo haleluya, uri Eliya. Eliya ni muntu ki? Eliya ni umuntu yamanuraga imvura, akamanura n'umuriro, agafunga imvura, yarategekaga bikaba. Yari umugabo ufite ubutware, abantu bose baramwumviraga. Haleluya! Abandi baravuga ngo uri Yeremiya. Yeremiya nawe yarasaga, yari umusatuzi mu mvugo z'iki gihe. Yari afite umuriro, yari umugabo w'Imana yahagurukije mu buryo bukomeye. Abantu bavuga ngo uri mu bahanuzi, ariko Yesu yumva ntibamuzi. Imana ihabwe icyubahiro. Ariko umugabo bita Simoni wa Yona, yari akitwa muntu, yari muntu umaze yitwa Simoni wa Yona, arahuta aravuga ngo uri Kristo umwana w'Imana ihoraho. Ngo Yesu aranezerwa, nshuti yanjye, ngo Yesu aranezerwa. Kubera iki? Abonye ko hari umuzi. Yesu arahuta abwira Simoni, aramubwira ngo Simoni wa Yona, ntabwo ari inyama n'amaraso bikumpishuriye, ahubwo ni Data wo mu ijuru ukumpishuriye. Nanjye uyu munsi, haleluya, ngiye kugukorera iki kintu. Icya mbere, ntukitwa Simoni wa Yona, uzitwa Petero. Imana ihabwe icyubahiro, amuhindurira izina. Iyo twubatse kuri uru rufatiro ruzima tukarugumaho, Yesu ajya ahindura amazina yacu. Haleluya! Ajya ahindura amazina, haleluya, akagukura mu rubingo akakugira urutare. Muyanimaga akagukomeza abantu batabishaka, akagukomeza abantu bavuga, akagukomeza abantu baroga, akagukomeza abantu bajyana inzara bavuga ngo ntabwo bizashoboka, ntibizabaho. Ariko Yesu akagukomeza. Kubera iki? Arakuzi. Ajye duhindurira amazina, tukitwa amazina atari ababyeyi bacu, amazina mu miryango yacu batigeze bitwa. Akaguha izina ukitwa umutambyi, akaguha izina ukitwa umuhanuzi, akaguha izina ukitwa umushumba, akaguha izina, oh haleluya, akitwa ukitwa inshuti y'Imana, akaguha izina, akaguhindurira izina, nshuti yanjye. Amuhindurira izina. Icya kabiri yamukoreye, haleluya, yo iyo duhindurira amazina aduha amasezerano.
kandi mu bintu bituma turama n'amasezerano, mu bintu bituma dutinda n'amasezerano, mu bintu bituma isita idutinya n'abadayimoni n'amasezerano. Iyo Imana ikuvuzeho ijambo, ijambo ryarambwiye ngo muri Zaburi 105:8 ngo yibuke ijambo yavuze ngo irikurikirane ibihe ibihumbi. Imana ihabwa icyubahiro, Imana ikurikirana ijambo yavuze bigatuma tubaho, bigatuma ibiduhiga bipfa, bigatuma ibiduhiga bineshwa, kubera hari ijambo yavuganye natwe. Imubwira ijambo rikomeye, namubwira ngo nzakubaka itorero ku bitugu, kandi n'amarembo y'ikuzimu ntabwo azagushobora. Mu yandi magambo, ahawe isezerano yuko itorero ry'Imana yubaka kuri Petero. Nshuti, uwo ni umugabo yubatsweho itorero, Imana ihabwa icyubahiro. Iyo duhawe itorero, haleluya, tuba tubonye ikindi kintu gikomeye. Ni ukuvuga ngo ubwami bw'Imana buba buri kuri wowe, kuko Kristo yapfiriye itorero. Nta kindi Kristo yapfiriye itorero. Ni ukuvuga ngo Kristo muzima ari muri wowe. Abwira Petero ngo nzakubaka itorero ku bitugu, ngo n'amarembo y'ikuzimu. Aho ngaho ikarisaro ya Filipo hari ibindi bigirwamana bikomeye ababyizeraga, byonkaga amaraso ubuzima bwabyo, batambaga ibitambo, bakoraga ibibi. Ariko nshuti ya Yesu, nshuti y'umusaraba, nubwo turi hano karisare ya Filipo, hari abakora ibibi, ikuzimu hahari, abihakaga iryo zina babica bagapfa, ariko aya marembo y'ikuzimu ntabwo azagushobora, kubera wizeye, wubatse kuri njyewe. Iyo mbwira abantu banyumva, iyo tubatse kuri Kristo turarama, iyo tubatse kuri Kristo turakomera, iyo tubatse kuri Kristo ntitunyeganyezwa. Nubwo ibihari biza bikubita ku rutare bikamera nk'amazi agataruka kagwa nk'ariya, Imana ihabwa icyubahiro. Icya gatatu yamukoreye, yamuhaye urufunguzo. Haleluya, yamuhaye urufunguzo, amagambo nk'uwa urufunguzo ngicyo uzahambura ku isi, ngo no mu ijuru kizaba gihambuwe. Twahawe ubutware bwo gufungura. Iyo turi ku isi, iyo dusenze, tujya dufungura ibintu byananiranye, kandi twahawe ubutware bwo gufunga. Icyo dufunze kiremera. Iyo turimo neza, iyo twizeye iri zina, tujya dufunga ibintu bikemera. Ariko igituma ibintu bidasohora, bitaba, ugasanga turasenga ntibibe, ni uko ukuguru kumwe kuba kwa Yesu, ukundi kukaba kwa Satani. Kandi nabwiye ngo nta ukeza abami babiri, umwe uba umubeshya. Kandi ijambo rirambwira ngo nushyuha ushyuhe, nukonje ukonje. Yesu yanga akazuyaza, na Satani yanga akazuyaza. Imana ihabye. Ewe akazuyaza we, nabwira umuntu w'akazuyaza udakonje ntashyuhe, Satani azakuruka na Yesu azakuruka. Emera ujyemo. Niba uri mu by'Imana ubihagarayemo neza, nukora na Satani umukorere neza, bigira inzira wivanga uvangavanga, gira uhagarara, gira umwanya pozisiyo uhagararamo. Niba ari iby'Imana ubijyemo neza, kurema uburiganya bwose. Kandi ufite Yesu ntabwo ajya yicira inzira, uwicira inzira akicira inzira. Birumvikana ko atari uwa Yesu afite undi mwami akeza. Nshuti z'umusaraba, mudukurikira muri aka kanya, ndagira nkubwire ngo Yesu niwe rufatiro ruzima rw'abizera. Tugomba kwizera Yesu muri iki gihe. Isi yahuye n'akaga, ariko kuko twagumye ku rufatiro ruzima, Yesu aracyari umwami, kandi azahoraho, kandi tuzamuvuga ibihe byose, kandi tuzamuhamya kuko ari urufatiro ruzima. Mwene data, nshuti bakundwa, murimo mudukurikira muri aka kanya, muhumure, mwizere, mushikame, kuko umwami wacu ni muzima kandi arashoboye. Muri Yobu 42:2 aravuga ngo ashobora byose, ngo nta kibasha kurugwa umugambi we. Mwene data wadukurikiraga, wakurikiraga iri jambo, ndaguhumuriza w'ahantu uri, wowe unyumva, wowe unkurikira, Yesu niwe rufatiro ruzima rw'abizera. Ese hari icyagutandukanya n'umwami wanjye?
hari cyatanga n'urukundo rwe ukomere ushikame kandi uhagarare mu mwanya muzima kuko Yesu ni muzima kuri byose kumufite uhumure ibyo washamo byose Yesu yaranesheje kandi yaneshereje abanyantege nke yaneshereje abanyabyaha ariko uyu munsi cyagusaba cyansaba nuko twamwizera tukaba mu bidatunganye ahubwo tukamwiringira ahubwo tukamuhanga amaso kuko ari wenyine rufatiye ruzima utanyeganyizwe n'ibyo bintu byose nshuti y'umusara wankurikiraga wakwikenagira ijambo humura izere umugumeho niba warabuze urubyaro wizere Yesu ararutanga niba warabuze akazi Yesu atanga akazi niba ari amahoro wabuze Yesu atanga amahoro muri Matayo 11:28 avuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura Yesu araruhura aruhura abantu barushye aruhura abababaye Yesu ni byose nshuti yanjye wadukurikiraga akiza indwara haleluya wowe wadukurikiraga izere umwami Yesu urakira niba indwara urwaye izere umwami Yesu niba uruzi umwana uramubona izere umwami Yesu niba urugo yubatse urugo yahereye ku itorero niyo mpamvu yabwiye ijambo Petero none amarembo yo kuzimu ntabwo azarishobora kuko itorero rya mbere ni urugo Yesu akunda urugo rero Imana ihabwe icyubahiro tujye gusenga Imana wizere gusa uhagarare uve mu bidatunganye ugire umurongo uhagararamo wizere umwami Yesu Mana ndagushimiye ngushimiye kubwa ijambo duhaye kuri itariki ya 11 y'ukwezi kwa 10 oh gira neza buri wese utukurikiye wongere wakomeze abari bacitse intege abari badohotse abari bananiwe abari barushye bari bafite agahinda bari barwaye bari babuze amahoro ubaha amahoro kuko ari we byiringiro by'abizeye mwami wanjye mana yanjye ndasenze muri aka kanya ndasengera buri wese wagirire neza cyanze cyawe cyiza kibabeho mwuka wera w'imbaraga ube ku buzima bwa buri wese ubakomeze mana ibyo bifuza buri wese afite ibyifuzo byawe icyo yifuza uri igisubizo cy'ibibazo dufite urakoze mu izina rya Yesu umwami wacu amen shalom shalom mana yaho mugisha amen